Umusirimu. Iwacu nta muntu wigeze yiyahura, iwanyu bariyahuye se? Ituro ya kabiri, ituro ya Turashize gatatu, none. Ituro ya kane. Komeza big boss. Satani yari igiki imbere y'Imana? Yego be, ubu urabona turi burangize ryari? Njyewe ibintu byose mba nabishyize ku murongo, urumva? Reka mbwire ntuze. Igihe nahera nkubwira Reka ati mbwire. ngeraho. Ngenda kubwiye. Wafashe moto? Satani ni ibiremwa by'Imana. Urahageze? Ya power. Naho ahantu hari agapangu gatoya kanze nkurebe, yewe we. Alo? Ka nyine kuri ka gapangu wambwiye nakagezeho kano, ndi kubona agapangu k'icyatsi gatoya. Sabanguka ndana ku muhanda. Ntujye ntugire ikibazo, njye naje mba hano hafi reka ndakubwire. Yewe we. Fufu be baby. Ewe. Ngaho tugendere. Ko mujya mutanyishyuye? Ewe aturayaguye, ndaje nyakuzana. Imana yambwiye ngo ufite ubusambanyi bukabije mu bana bato. Ndakubwiye wakumva. Iki kiganiro mana ukide bone stante bone gayi, iki kiganiro ukiyoborere kubera ko ushobora byose. Ariko Nyamaga, nimba nkubwiye ngo nzanira Viagra ubu nisanga. Ako kantu ni kabi. Ndimo ndahaza, hasigaye nk'iminota 5 ngo nkugereho. Umwana yangezeho, umwana yangeje gukuramo ngezaho ibinini, ubu ndabigira Mana, nk'ejo turashize abakobwa. none. Si ngibyo, si ibyo tubabwira. Yuta wa gicucu we. Ese Thomas, waje ugakora ibyo ukora nkigenda? Urabona unakeneye kujya mu kazi. Umva, ndaje ndaje. Izi ni unywa inzoga kubera iki waziretse? Kakubayeho. Iki kigoryi, izi ni Viagra nagutumye Nyamaga. Nyamaga, izi ni Viagra. Kugira ngo umukobwa mfutse nk'ibi ngibi bikuramo inda, ariko namwataga. Mama ya game over. Mara cyacu nini gikora. Mwenye uwanja wake kaingia sasa. Ah, game ishaisha hii, maana sio kwa huu mnala ulioingia. Mama yangu game over. Mwenye uwanja wake kaingia sasa. Nyamaga, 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 uranzengereje, unzaniye ibinini warunyangirije n'ubukingirizo, umwana musize hariya. Nyamaga, ngwino hano. Sohoka, sohoka. Kuri nkibi byagiye bite? Nzaniye umwana gitumye imiti y'amaviagra kugira ngo ndebe ko hari ikintu nakwimarira. Ikigoryi n'ubukingizo bwa Amasengesho ya Satani. gusa ndafura ubundi. Kwa jina la Yesu, mundebere uyu muntu. Amagambo yanjye niyo akubita Satani, kuko irimo Satani. Ntabwo ari gusa, ahubwo yarayimize, ni nacyo gituma imeze ityo. Ufite ubusambanyi bukabije mu bana bato. Ndakubwiye wakumva. Siko umeze gutya? Nabuze uwikingiritse. Wari ugiye gushakira? Nabuze uwikingiritse. Ibyo wigira byose urayanga. Ubukingizo urabufite? Tugende, ndagufite. Urinda kwikakira. Kuko hano. Mama ya game over. Nta feza, Mwenye nta uwanja wake zahabu, nta kaingia sasa. kintu nta kimwe twabona. Yampaye wa mukobwa ararira.